urubyiruko se rufite critical thinking aho ngiye kugera rero ikakigosora icyo rero nicyo ngira ngo n'ukuri yugiye komozaga ku munsi w'ejo ndetse na minisitiri Minwe umwe yabivuzeho urubyiruko ntabwo ruragira kuri level cyangwa se ku rwego rwo kubona umuntu wanditse nk'ibintu ngibyo ngo rubitse abenshi nakubwira ngo ibi ni bya politiki ariko ntabwo kandi usanga umusore mu myaka 25 ubona ikintu nk'icyo akakita politiki iyi ntabwo ari politiki akumva kandi nubwo nibindeba nyine nibyo abantu bakuru nibyo aba makena nibyo radio umwana ibi bakavuga gutyo mwana ibi ni bya politiki yenza ariko iyo uvuze nka gutyo ubibonye kuri Twitter ibintu ngibyo ukabona kuri Facebook ukabona kuri TikTok umuntu akoze ibara nk'ibyo ngiryo uri umwana w'umusore uri umukobwa w'inkumi ukababona ibya politiki bigusubiza n'ubundi aho twavuye rubyiruko muri ibi bihe twibuka jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 ni inshingano zacu nk'urubyiruko kurwanya ingengabitekerezo ya jenoside aho yabigaragara hose tugaharanira ko itazongera kubaho ukundi habe na busa twimakaza urukundo muri byose jenoside ntizongere kubaho ukundi never again genocide twibuke twiyubaka Amateka mabi